Cyanjye naguhaye wowe Irene hano muri Canada cyavuyemo nibura amadolari nibura 500, abaye ari make cyangwa arenga. Ibindi ntabwo nza kubivuga, ibindi ntabwo nza kubivuga. Warangiza ubwo sinshyizeho ibyo naguhereye mu Rwanda, ntabwo nza kuvuga ibindi mba nakoze, ariko ndavuga ibiganiro gusa. Koze mvuze ibindi nshobora gusa nabi, abantu bashobora kuncishamo ijisho bakavuga ati: "Ibyo ntiwakabivuze." Ariko kamvuge ibiganiro naba naraguhaye, hari ibindi byinshi navuga mugatangara. Ibiganiro nawe naraguhaye, ibiganiro mujya mubona, ibiganiro turi kumwe na Junior Giti, mujya mubona ibiganiro ndi jyenyine, ibiganiro natwe bafifiraya, ibyo ni ibiganiro byose bivamo amafaranga, ukabifata ukabikusanya, ukareba ingirakamaro uwo muntu aba agufitiye. Njyewe Dumba, njyewe reka mbabwire, ntabwo ngira YouTube, sininjirizamo. Njyewe Dumba ni umuntu ushobora gufungura YouTube nkakora amafaranga. Nta YouTube ngira, ntabwo ninjiza. Dumba ahantu nkorera ibintu byanjye naha kuri TikTok nahemberwa, uretse ko nshimira abantu bampaye gift benshi muri ino minsi. Nanone ntibiramara n'amezi 2, urumva nshobora kubashimira. TikTok yanjye ntabwo njya ninjirizaho amafaranga uretse ibyo mvuze. Instagram yanjye niho ntwikira, ntabwo njya ninjirizaho amafaranga, ntabwo ndi njyewe. Niyo ndahana abantu bazana ibiga, abantu baje mugiye muzababaze, mwazaga iwanjye aho nicaraga n'ibiryo birateka, umukozi agateka mukarya nk'ababigano, mukagenda amabere y'abanyoko. Nkabaha ibiganiro, nkabagaburira, narangiza nkahita mbishyira hanze, mukahita mugenda murangije kurya, murangije gufata amafaranga mugahita mugenda. Nazirukaga mu gitondo nkasanga ubukamera buri mu rugo, bukamera buri iwanjye. Uzi kubyuka mani, ukava kubyuka ukava wagera muri salo ugasanga kamera zirateretse, utazi n'ukuntu binjiye, ukaba ibiganiro bro boka nkavuga ati: "None se umwana arava hano ko yantezeho umugati, ko umugati yari yawuteze kuri jyewe na ikiganiro ntabwo aza kuba ahombye?" Ukavuga ati: "Reka nguhe ikiganiro." Akicara nkamubwira: "Ufite iyihe topic?" Na topic ntayo afite, ukayimuha, ukicara kuri kamera ye ukamuha topic. Ninumva ashaka gutukana ndaza gutukana, nta kibazo. Ibyo bazabimfungire, ibyo bazabimfungire, koze nanjye simfite ukuntu nakwisobanura, nagira, simfite nanjye ukuntu. None se ngewe ko ntajya kurega? Erega ibintu nabyizanyemo mbizi, ibintu nabijemo mbibona naye, ntabwo sinza kugenda njye muri Canada ngere kurega se mbarege hariya ko bangize? Nta hantu mfite ndega, ndabituka. Niko nza kuruhuka. Namwe muraza mwicaye mu mazu yanyu, nimuzi stress zanjye. Nta bro nkazinduka mu gitondo man ngo Yampano yatanze ikirego.